Se karya karya Urimo satanisha. Karya sima igasimatira mu gifu cyawe wambesire. Ari wa mugabo wawe, abandi bazirirwa abagabo, wowe uzazira umunwa wawe. Ariko urabona uriya mushenzi ukuntu ankubise, araza nyiramukishwa nyiramukishwa. Wa mushenzi we, n'undi munsi. Turashize. Urumva, undi munsi tuzongere duhure, njyewe uzambona. Sinarinkwishe se? Sinarinkwishe? Ngaruke. Njyewe nitwongera guhura nzahita nkuvuna. Ariko utugabo tw'utuzingo turiyumva bari bakishe. Nikongere kagaruke se man, uzi ko kije tugiye kumukubita se? Mwiyame man, uriya mugabo ureba yankuremo ijisho mama anizige. Noneho ubu nyoko nta jisho kigira. Afite abiri, ariko irya kabiri ni iry'imbwa bamushyiriye. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we. Mva nkubwire we karyana, tuzongera guhura ukanu nzahita nguha nyoko, utwo dututsi twanda turambiwe. Nibyo nanjye moze nkabwira. Ziba cyane, ngeye ngushyire mu ruzi. Ase sha we, rya jisho nagukuyemo ryarakize ko muno guhunya? Mama yarampinduriye. Mwese we yatwaye. Iry'imbwa. N'aka kagabo ngiye kurikuramo rero ugasengera. Turashize. Ubu wowe turetse ibintu byo kubeshya, duhurira hariya ruguru nari nkuvunnye, akantu kaba kagiye kari aho ngaho hariya ruguru, ntabwo nari nkwishe, ubu nagushyiramo izina ariko. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze None se we. Man, mushuti wanjye, nawe uransize se? Gasigare mu itongo wenyine wambesire we witsakuriza. Umunwa wawe uranze ugukozeho nyine. Akorwe mu nda nikora, wowe urambaza iki? Kubaza ikibazo iki wakoba? Ese uje kuje uje nawe ngushyiremo iki, ngukorere n'ibyo barambakore bariya kugira ngo wemeze bari abahungu ndabakubise. Ubu aha ngaha dore nari ndimo nduhuka mfata akayaga k'ibintu maze kubakorera, uzi nari mbahitanye. Fata akayaga, ufata akayaga, mbona nimba muzafata. Fata n'amara wakutoza. Gatukura hasi wasatura we. Gaturana n'impyisi ikagucamo kabiri. Nawe utagusize. Gasigara ikuzimu. Mama, mama, mama. I want problems always. Ako nk'akagabo gakundwa n'Imana ndetse n'abantu bose bakunda kuguha amata. Jya wibeshya ukandi ukahita ngucamo kabiri. Urimo satanisha. Kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Karya rugo isubireho. Wasubira iwanyu ku ivuko ugasanga barimutse, ugaturana n'ingagi, dore ko musambe sire narumiwe ngewe. Karya rugo nimba amereye mu gitondo nkubita abantu, ubu ngubu uyu nguyu n'abari mu mubare w'abantu ngiye gufata nkabaha akazi, urumva, nkabaha akazi. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Kasongo, mumbalire nanga.